Mumeze neza se? Nishimye. Yego. Mm. Tazo ndahaza kugishukura ibo muhi bindi biryo. Meze neza? Yego. Mm. Oh, sindi guhumeka. Ndaje munte. Ndahaza ndende nguwe. Mm. Be burahaze. Ah, wari bya wari ryamye n'umusine bibirumvikana. Mm. Ninde muntu wa ndashaka kubabaza like few questions. Ibibazo bikeye. Ninde muntu wambwira impano Imana yaduhaye. Impano nyine umuntu abafite nyine impano Imana yamuhaye. Impano. Imana impano mu Imana. Urumva buri muntu wese ubaho. Imana iba yaramuhaye impano. Ego. Nda nabana gusa ariko. Imana. Impano Imana yabahaye. Urukundo gukundana ubwenge kumva undi ubushuti dore umwana umuceri umushuti nge ndakumva kabisa ubushuti urumvikana kuvuga so muri ibyo byose muvuze nibyo ijana ku ijana ariko bikubiyemo ikintu kimwe aricyo ubuzima Imana yaduhaye impano ebyiri ubuzima n'igihe so ibyo bintu iyo bihuje nibwo ugira ikintu kimwe runaka ugira nk'intumbero yawe ukaba wakigeraho tuvuga urugero niba uyu munsi muri kubana gutya wowe ufite target yawe ushaka kuzageraho ukabyuka mu gitondo ugakora akazi ukajya ku ishuri ugakurikirana amasomo yawe ya buri munsi nihagire ibintu bitari mu murongo w'ibyo bagusaba ukora kwako nk'umwana ugomba gukurikira inzira y'ishuri ukubaha abari hejuru yawe kubera ko nibo bazakugira akamaro ejo hazaza hanyuma wakwigira hejuru nibwo itujya hanze kuba washaka amafaranga so yutangiye rero kubicurikiranya ugatangira kuba wajya nko mu muhanda ugatangira kwakabana amafaranga ugatangira gusaba ugatangira kugira ngo gusyaga kugira ngo ubone ayo mafaranga uburi kubusanya ibintu kandi Imana yaduhaye ubuzima iduha n'igihe cyacu yo twagikoresheje neza wagirirwa ubuntu akagira umuntu uburi kugufasha nka kuno ukarabasha kwiga urabasha kwambara urabasha kurya so icyo ugomba gukora ni ukumaximiza cya gihe ufite neza warangiza ugategereza igeno ry'Imana turi kugendana yes so hari impano nayo nabageneye kubera ko njyewe ikintu mpagaciro cya mbere ni ubuzima hagakurikiraho igihe kwako iyo wakoresheje igihe cyawe neza ubuto bwawe waba ukoresheje wanakura ugakoresha neza babwita gute ni ubwangavu ni iki urubyiruko kuba umwana kuba umwangavu kuba warangiza nta kintu na kimwe utageraho iyo wowe ubuzima bwawe wowe wabujyanye mu murongo wa nyawo ariko niba waratangiye gupfapfana uri umwana kandi byose bituruka mu mitekerereze wowe niba ushaka kuba ikiraro uri umwana ntago uzigera ugira imyaka 20 batarakurasa cyangwa ngo bagufunge uzajya kwibana wete bakurangiza even n'abantu muba bari around yawe nyine bagukikije ntago bagufasha babona ufite imico itari myiza you get so kanze mbahe impano nayo nabageneye na ejo umunsi yakari aha ya so nayo nabageneye impano y'amasaha kubera ko uyijyana ku ishuri mujye musanga bavuga ati ndabyutse mu gitondo niba ari saa 12 nditeguye saa moya ngiye ku ishuri
ngezeyo saa mbiri nangiye ishuri, you get. So igihe cyayo wagikoresheje neza ugataha niba ufasha ababyeyi ukabafasha ugakurikirana wowe ibikureba kwako ibindi ntago babikureba na muntu gutuma kugira ngo ujye guhaha, you get. So hari ababishinzwe. So umwana ukinerore y'umwana utanga umusaruro ku babyeyi bishime then bakomeze banakore n'ibindi biri hejuru, you get. So mwebwe mwebwe ntago muzongera gukererwa. Ugomba kuzajya mwihigiye mukavuga niba ari mugomba usundi mu byuka sangaye. Saa kumi n'ebyiri n'igice. Ugomba kumenya ngo saa kumi n'ebyiri. Eh ariga. Ariko we isaha bebe ntuyoye mwereke. Isaha ya bebe uyihe ntuyi. Fabiola. Uzahe Fabiola. Oya nubundi pieces mfitemo 10 pieces. Yes. 10 pieces. Oya nibyo nibyo ari. We mfite icyo ndi bumuhereza ubu ngo. Eh baby u gift yawe yabonetse. Mfite icyo ndi bumuhe. Kale yangire man. Baby baje wapani saha baramuyisaha humura. Ngira nkubwira ikintu bagiye kuguha. Gwino se cishikaho ngaho. Mva. Akandi sha bebe arananiye n'ubukunguzi bwe. Oya nibyo ndi bumuhe biruta isaha. Eh oke noneho reka bamuhe isaha ibindi babyihera abandi. Niyorere. Hano harimo ibintu nashaka kuguha. Oya mureke ntubimuhe. Banza ubihera abandi ubwo nabyemerera bimwe. Oke. Dore aba isaha safiye ibi. Umva dore izi saha ntabwo ari busa bwa feke bw'abana. Ni isaha ukanda ugahita ubona igihe ugashyira ku gihe sibyo. So ntimuzakererwe. So uyu mwana rero waje uyu munsi we kubera ko nibwo naringize namubonye. So ubwo next time umuntu yagira oya isaha ni icumi banari uyu muhe bebe we mugomba kumuha ibintu byiza birenze isaha. Oya hari igihe ari agakinisho kiwe ariko hano karahari. Mwese muruzuye harabura isaha imwe. Isaha icumi ziruzuye? Ziruzuye baruzuye. Oya ko nawe wambaye isaha ushaka indi saha ntiyandize. Ya papa wawe isaha icumi ziruzuye? Ya ziruzuye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So ziruzuye. Aka ngaka karuta isaha. Eh. Masa isaha. Aka ngaka mukanyihere bebe n'ubundi ari mararize. Sorry. Bebe de. Oya bari njye ugaha, bari njye ugaha. Oya kame bebe n'ubundi yabyanze. Yabyanze kare. Urongera kucishika rero nyine ngaka, cicikaho ngaho. Ariko bebe uri inkunguzi we ngakira banza uhuhure uko bikora uha cyane bebe kira uha cyane ngahuha uha sheri ngakira wihuhire akira wihuhire. Mutuze ariko we mwabaye iki murazikira itari kugiye murazishyiriraho. Okay bimeze neza sibyo. Impamvu uyu nguyu batamuhaye isaha nibwo cyiza nibwo twese twari tukumenye ko abandi bo bari bazi umubare uri w'abantu bari buze sibyo ariko humura kamuhe kuri biswi. Aha reka baguhe gifuti yawe. Akira ntimunzonge mu bwonko n'umuntu runini. Muzi isaha se ubu ni sangahe? Humura zirajya ku gihe ibyo se ko babishyira ku gihe. Akira bebe ngaho irakara ako kantu nguhaye uzi ko kavamo n'indege wowe urabizi
So nishimiye kubana namwe ntago ari ubwa mbere na nubwo ari sorry ntago ari ubwa nyuma tujye kuba turi kumwe so nzajya ngerageza mubwire nimboneka mwakwanje mugotega amatwi muze dusangire byatwishime mwakoze kuza kandi nawe wakoze kuri nawe wakoze gutwakira wakoze kudisa none ubu ngubu nizere ko nta muntu uzongera gukererwa ku ishuri sibyo nimuzajya mubyuka mugiye ayego rwose njye mukangura n'abandi sibyo njye muzishyira ku gihe kugira ngo mubashe kubyukira ku gihe kandi ikindi ni mwebwe abangasi bo bakurura aba nibo bakuru aba nibo bakuru bari umuntu abanyu mugerageza ibyo nababwiye mubibasubiriremo sibyo kandi kuba muri kumwe ni mwebwe baba bafatiraho urugero ntago abadahari baza kubareba mu gihe gito aribo bafatiraho urugero mwe babona niba akubonye ucomotse ugiye mu muhanda nawe nta kindi ari bukore n'icyo ngicyo so mugerageze kuba hafi ya barumuna banyu sibyo ikindi kandi ubu ngubu ukuntu bigiye kuzajya bigenda mamadamu abana bazajya bitwara neza hazajya haza timu ya mbere nyuma y'ibyumweru bibiri haza abandi bataje nyuma y'ibyumweru bibiri haza abandi abazajya baba bitwaye nabi ujye ubavanamo n'ukazajya ubohereza n'umwana uzajya usiba ku ishuri nta mwana n'umwe wemerewe gusiba ku ishuri umwana umwe uzajya usiba ku ishuri ujye uhita ubimbwira avemo uri nyuma y'ibyumweru bibiri muzajya mugenda mugaruka ibyumweru bibiri mugaruka sibyo cyangwa nyuma y'ukwezi ariko ujye utoranyamo abana bafite imico myiza abana badasiba ku ishuri umwana usubira mu nyuma we mana yo mu ijuru we esi we umwana uzajya usubira gusya